Wigira ipfunwe ryo kurira no kurakara. Wahuye n'akaga, waratesetse muvandimwe, wigira ipfunwe ryo kurira. Rira rwose igihugu cyose kibyumve kandi kibimenye. Cyakora ntawe uhora arira, ihanagura amarira, komera, ba umugabo. Wirinde barusarurira mu nduru bafite kuza kugura ayo marira yawe kugira ngo babyaze umusaruro ku giti cyabo utazabonamo n'urumiya. Bagukoreye amabi n'amarorerwa menshi, wigira ipfunwe ryo kurakara. Rakara rwose abantu babimenye. Gusa muri ubwo burakari wirinde kurandura izo nzuzi zishibuka, ejo uzazikenera. Ariko rero ntawe uhora arakaye, ururuka maze ushire uburakari. Irinde barusarurira mu nduru bafite kuza kugura no gucuruza uburakari bwawe. Maze numara gucururuka utekanye, urebe hirya urebe hino, ufate igihe cyo kumva abandi banyarwanda nabo barakaye cyangwa bariho barira. Fata igihe cyo kubumva. Ni wowe wenyine ufite kubumva kubera ko uzi agahinda n'umujinya icyo ari cyo. Niba Imana ikoherejeho kugira ngo nawe ubabere Imana y'u Rwanda. Mwirirwe kandi muramuke. Ndabyibuka twari duteraniye ahantu bita Idetimorode mu Budage imyaka 25 irashize. Twari Abahutu, Abatutsi n'Abazungu b'i Burayi ariko babaye mu Rwanda. Twarimo abihaye Imana, abapadiri, abapasitori n'abarayiki. Twamaze icyumweru dusenga, dusabana. Ariko ku munsi wa nyuma habaye ikintu gisa n'igitangaza. Abatutsi baturutse mu Rwanda, bamwe bari n'inshuti zacu twari dutuye tuziranye, batubwiye inzira y'umusaraba banyuzemo muri jenoside. Babivuga ariko nta nzika, nta rwango bumvaga mu mitima yabo. Batubwiye ubugome bwabakorewe hamwe n'ababo. Abahutu bari aho, amarira atemba mu maso, bamwe bararira, abandi barapfukama bavuga bati: Abatutsi muri hano rwose tubasabye imbabazi kubera ubugome bw'indengakamere abacu babakoreye. Abatutsi bari aho bibagera ku mutima, maze bamwe barahaguruka baza guhoza no guhobera abo Bahutu, bababwira bati: uwo mubabaro wanyu no kudusaba imbabazi bitugeze ku mutima. Bati rwose imitima yacu turumva iruhutse. Bati byongeye kandi Abatutsi natwe twagombye gusaba imbabazi Abahutu. Bati turasaba imbabazi kubera amabi n'amarorerwa abacu babakoreye mu mateka y'igihugu cyacu. Abazungu bari aho baratangara, bati ni ubwa mbere twumvise amagambo nk'aya ngaya mu Banyarwanda. Bati nyamara natwe turasaba imbabazi kubera ko amahano aba mu Rwanda ku ruhande rumwe turi nyirabayazana. Bati rwose turasaba imbabazi kubera ko ibihugu byacu byatereranye Abanyarwanda mu bihe bikomeye by'amateka yabo. Ibyo birangiye turicara turaceceka. Hashize akanya hari umuntu uhagurutse aravuga ati: ibi ngibi bibaye hano ni igitangaza Imana idukoreye. Ati rwose twagombye kubishyira mu nyandiko tugashishikariza Abanyarwanda bene wacu kunamira akababaro ka buri wese, guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi. Iyo nyandiko twahise Confession de Detimorde. Detimorde ni aho ngaho twari duteraniye. Mufite kuyisanga mu ndimi nyinshi ku rubuga rwayo confessiondedetimorde.com. Mu bantu basinye iriya confession y'Idetimorde bamwe baratabarutse. Murambasabira ngo Imana ibahe iruhuko mu bayo. Igisohoka mu mpera z'umwaka w'1996 yakiriwe ku buryo butandukanye mu Bahutu, mu Batutsi no mu banyamahanga. Ubwo bamwe bayishimaga bati niyo nzira nyakuri u Rwanda rwagombye kunyura, abandi barayirwanyaga, harimo abapadiri n'abasenyeri bamwe. Hari n'abambwiye ngo kuri Radiyo Rwanda icyo gihe batangaje confession y'Abahutu, iy'Abatutsi barayihorera. Rwose ndemera ko iriya konfesiyo y'i Detmold ifite kubera Abanyarwanda inganzo y'ubwiyunge, bakava mu kangaratete ko guhora bitana ba mwana imbere y'amahano yabaye mu Rwanda. Wigira ubwoba bwo gutega amatwi akababaro k'undi maze ureke kakugere ku mutima. Nawe kandi wigira ubwoba bwo kuvuga akababaro kawe nta rwango, nta nzika. Wigira ubwoba bwo gusaba imbabazi abo wakomerekeje. Niba kandi abo bakomerekeje baritabye Imana, kandi ukaba ubana n'abantu bagifite ibikomere ku mutima, wigira ubwoba bwo guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi. Wowe undeba kuri iyi video muri aka kanya, ndakwinginze ngo wohereze iyi video ku Banyarwanda bose uzi. Ntukike ko ari amafaranga za views nshaka, dore ko amafaranga yaca ibintu muri iki gihe. Ahubwo ndashaka ko Abanyarwanda twese twashyira imitwe hamwe, tugashaka uko twahurira mu gacaca, maze iriya konfesiyo ikatubera inganzo twavomamo ibikoresho byo kubaka u Rwanda nyarwo no kwiyubaka ubwacu. Kubera ko uyu mwaka iriya konfesiyo izagira yubile y'imyaka 25, nzajya nza buri munsi duhurire kuri iyi channel bita Confession de Detmold kugira ngo duhanurane.